tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva re tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe uko kwikunda wowe ubwawe byubaka icyizere muri wowe. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Data wera, nkweretse urubyiruko rutifitiye icyizere ngo wongere kubaremamo umutima mushya, babasha kwikunda no kubona ko ari abagaciro, bityo bazabashe gukunda abandi bategura imbere habo heza. Mbyambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Umuntu ashobora guhangayikishwa n'ikibazo cyo kwitera icyizere kurusha kuba yababazwa mu buryo bufatika bubabaza umubiri, byo nakwita mu rurimi rw'amahanga physical pain. Abantu bateye batya uzasanga bahungabanywa no kutabaha agaciro, bakababazwa cyane no kubaseka, kutabubaha, kubashinja amakosa. Mu yandi magambo, bababazwa cyane bagaterwa ishavu rikomeye n'ibikorwa bashobora gukorerwa n'abandi. Umuntu utifitiye icyizere agira ingorane zo kutiha agaciro. Niba ari mu bantu benshi, hagatangwa amabwiriza arebana n'ibitagenze neza, niyo urimo kubivuga atavuze uwo yavugaga wenda yivugiraga muri rusange, usanga aba bantu bafite ikibazo cyo kutizera bahita bumva ko ari bo bavugwaga. Bakeka ko usetse ari basetse, uvuze ari bavuze, nubwo ugize icyo akora ataba bitayeho rwose. Kumva ntacyo bashoboye, kumva bacishijwe bugufi cyangwa bisuzuguye, ni ibintu biba mu mitima wabo amanywa n'ijoro, bikabababaza umutima, bikabatera agahinda babana nako kagakura uko bwije n'uko bukeye. Hari umubyeyi umwe w'umugabo wahoraga utesha agaciro umuhungu we, amubwira buri teka amagambo y'urucantege ko ntacyo ashoboye, ntacyo azimarira, ntaho azigeza, abimubwira igihe kirekire. Umwana akomeza gukurana ako gahinda ko kumva ko nta kintu kizima cyangwa cyiza ashobora gukora, akurana umubabaro wamubonanaga no ku maso, atangira kwigunga. Noneho bihangayikisha papa we, ajya mu cyumba cye gushakashaka ko hari icyo yabona cyatuma amenya impamvu umuhungu we arimo kwitwara gutyo. Igihe yashakashakaga mu cyumba cye, yaje kugwa ku muvugo umuhungu we yanditse. Uwo muvugo waravugaga ngo: "Uraho wasiwe, ni njyewe hano ugusuhuza."
aho hanze hari ibibazo byinshi. Mfite ingorane zo gusohoka ngo nza aho hanze. Ndinde urambwira ngo ntabwo meze nk'abandi. Impamvu uvuga utyo nuko utigeze untega amatwi na rimwe. Aha nibereye nifitiye amahoro ntawe unkomeretsa. Aha nibereye njye ubwanjye mba nifitiye amahoro, niyo mpamvu ntinya kuza aho hanze. Kandi iyo ndaha nibera mu mahoro yanjye, sinshobora kumva ibyo hanze kuko binkomeretsa. Mpitamo kwigumira hano kuko niho mbonera amahoro. Umubyeyi we abisomye yarababaye cyane, abasha noneho gusobanukirwa n'umuhungu we impamvu ahitamo kwibera wenyine akigunga kuko hanze nta mahoro ahagirira. Niba ushaka kwimenya wowe ubwawe, ukamenya inshuti zawe, ukamenya niba imibanire yanyu izaba myiza kugeza igeze ku musaruro mwiza wo kubaka urugo, uzabanze wisuzume urebe uburyo witwara iyo uhuye n'ibikubabaza umutima. Ese ibikubabaza ubihindura urwenya? Niba uhuye n'itsinda ry'urungano rikaguseka cyangwa ugahinduka urwenya bakuvugiraho ngo bakunde baseke, nawe ntutume bigutesha umutwe ngo wihebe ushake no guhunga, ahubwo ukabigira urwenya nawe ukaba wabyifashisha, ahubwo ukabasekereza icyo. Icyo gihe uhita ugira inshuti nyinshi, ugahinduka umutera rwenya, na bya bindi bakuvugagaho ntibikubabaze rwose. Ese ugerageza kwisanisha n'ibyo bakuvugaho? Ariko niba utihagazeho kubera ko nta kizere wifitemo, uzasanga ibyo bakubwira wumva ko ari byo, utangire no gushaka kwisanisha nabyo. Usange biraguhangayikishije bikomeye, bikubujije amahoro, cyane cyane iyo bigendanye nuko ababyeyi nabo bahora bakubwira ko ntacyo umaze, wumva nta kindi gisigaye uretse kwisanisha n'abashobora kuguha agaciro, kandi usanga kenshi ari abagushora mu ngeso mbi, ugakurikira utatekereje kubera kuba usa nk'utagitekereza ibyo ukora byose ari abandi baba babitekereje, ntacyawe bwite witekerereza. Hari n'abashobora guhangana niba hari umubwiye nabi cyangwa ushaka kumuteraho urwenya aho guhunga ngo yihugireho, cyangwa babihindura urwenya nkaho ntacyo bimutwaye, ahubwo agahangana agahita arwana n'uwo ari we wese ushatse kumuvuga cyangwa kumushotora. Usanga ari ba bana batajya bihanganira ikintu icyo ari cyo cyose, akantu gato kari mu nzira ye katagenda uko abyumva ahita arwana. Ni ikibazo gikomeye gukundana n'umuntu w'indwanyi akaba ari we mugiye kubana, kuko igihe cyose ari kitagenda ntabwo agira amagambo yo kwicara ngo muganire, ahubwo akoresha ibikorwa, ikintu cyose ni ugukubita. Ese urabihunga ukihugiraho, cyangwa ukumva ko ntacyo umaze, ukumva ko kujya mu bantu ntacyo bikumariye, nta n'icyo ufite cyo kuvuga mu bandi kuko ntacyo ushoboye, ugatangira gutinya abantu n'ahantu kuko wumva ntacyo ufite cyo kuhavuga cyangwa cyo kuhakora? Ikizabikubwira, uzasanga uyu muntu atinya gufata ibyemezo byinshi kuko aba afite ubwoba ko ntaho byagera, agatinya kuba yakwiyamamariza kuyobora amatsinda runaka y'urubyiruko, agatinya kuba yagira ubucuti n'abantu batandukanye, agatinya kujya mu matsinda atandukanye, agatinya kuvugira mu ruhame, agatinya no kuba yavuga ibitekerezo bye mu bandi kandi akabibumvisha. Kugira ngo abashe kubana n'abandi, icyakora ni ukubahunga cyangwa guhunga ahantu hose hamusaba gufata ibyemezo cyangwa kwerekana icyifuzo cye. Ibi rero bituma uyu muntu abaho yigunze. Igihe ugifitiye icyizere rero no kuba wafatanya n'abandi ibikorwa bitandukanye biraruhije. Bamara igihe cyabo kinini batekereza ku ndoto zabo gusa ariko zidashobora kujya mu bikorwa, kuko baba bumva batizeye ko bafite ubushobozi bwo gutsinda. Uko byitwaramo bizaguha ishusho y'uko icyizere wifitemo cyangwa wifitiye kingana, bityo umenye niba uzabasha guhangana n'ubu buzima cyangwa niba buzagukomerera. Igihe wifitiye icyizere rero woroherwa no gushaka inshuti zikomeza cya cyizere cyawe, kandi n'igihe utifitiye icyizere nubwo bikomeye kubasha gushaka inshuti, ariko niyo umuntu utifitiye icyizere abashije gushaka inshuti, usanga kenshi ashaka izo benda guhuza ibibazo, agashaka nawe inshuti itifitiye icyizere itazatuma abasha kuzamura ya myumvire ye yifitemo. Iyo utiyizeye rero ukurikira abandi ukaba nyamugiyo bigiye. Abandi batifitiye icyizere usanga bagira ubwoba bwo gutakaza inshuti baba babashije kubona,
kabone nubwo izo nshuti zabo zaba zibasaba gukora ibyo umutima wabo udashaka batinya kugaragaza imyumvire yabo ibi rero bibatera gahinda bakababazwa n'imibanire yabo na bagenzi babo niba umeze utyo rero ugomba kwirinda kwinjira mu bucuti ngo banze wigirire icyizere kuko iyo ubwo bucuti akenshi bukugiraho ingaruka nyinshi bukagutera ibikomere by'umutima akenshi abantu bakagendera kuri izo ntege nke zawe kuko udashobora kuvuga oya bakaba banaguhohotera mu buryo butandukanye menya ko gukunda birenze ubushobozi bwawe ni ukuvuga igihe utifitiye icyizere menya ko icyo gihe urimo gukundana birenze ubushobozi bwawe ahubwo ukeneye kujya mu bujyanama kugira ngo bagufashe ubanze wigirire icyizere ubone kwinjira mu rukundo buri wese urukundo rwa mbere agomba kugira ni ukubanza kwikunda we ubwe ibi biguha ubushobozi bwo kubasha gukunda abandi ndetse nabo mudahuje igitsina igihe wibona neza ko uri uw'agaciro ukaba wifitiye icyizere kandi ukabubona imbere yawe ari heza ibyo bikorohera no gutangira ubucuti ukabujyamo nta kibazo nakwibutsaga ko kwikunda wowe ubwawe ari ukwiyakira ukuri ukibona ko uri uw'agaciro ibi biguha amahirwe yuko ugaragara imbere y'abandi niba wibona ko uri mwiza wumva ko nabandi bakubona ko uri mwiza kumva ko bakubona ko uri mwiza biguha amahirwe yo gukundwa n'abandi ukinjira mu bucuti ariko igihe utitinya utese mama uriya yakunda umuntu usa nanjye ubwo nuko nawe ufitiye icyizere igihe cyose rero ubona ko imibanire yawe n'abandi irimo kuguteza ibibazo ndavuga agahinda cyangwa se irimo kukwica ku bundi buryo hitamo kurangiza iyo mibanire kuko nta mpamvu yo kuguma mu bintu utarimo gukuramo inyungu ahubwo urimo gukomerekamo mu mutima wawe umuhungu wiyumva ko nta mukobwa wamukunda ko atari mwiza uwo intwara azakoresha ni imibonano mpuzabitsina ngo arebe ko ariyo yafatisha abakobwa bazajyana ubucuti nawe n'umukobwa nawe utifitiye icyizere wumva atari mwiza nawe azakoresha intwaro y'imibonano mpuzabitsina kugira ngo ajye agumana abahungu bagirana ubucuti nawe ikintu gikomeye kandi kibabaje nuko abantu benshi batekereza ko igitsina gikora ibitangaza gituma abantu bazabakunda kuko mu rubyiruko rwacu bafata imibonano mpuzabitsina nk'ikimenyetso cy'uko umukobwa n'umuhungu bakundana koko umukobwa n'umuhungu batararyamana abo bafatwa nk'abatari abasirimu batajijutse batanakundana ikindi kintu kibabaje nuko abantu benshi batekereza ko imibonano mpuzabitsina ituma urubyiruko rurushaho gukundana bigakomeza ubucuti bw'abayikorana ariko icyagaragaye nuko nyuma yo gukora iyo mibonano ntibyigeze bikomeza urukundo rw'abayikorana ahubwo byabasigiye agahinda guhora bishinja ndetse bibakomeretsa umutima kuko abenshi iyo bamaze kubona ubwambure bwa bagenzi babo bamarana igihe gito bagatandukana ibi rero bisiga ibikomere byo mu mutima gutangira gukora imibonano mbere yo kurushinga bikunda gutera kurongorwa cyangwa kurongora umuntu udashaka bijya bigaragara cyane abahungu benshi akaba afite abakobwa batatu se cyangwa bane yatendetse nk'uko bivugwa mu mvugo y'iki gihe satana akamushuka agatangira kuryamana nabo wateye inda bikamusaba ko ahita murongora kandi wenda atari we yakundaga no ku bakobwa bishobora kubaho agahita afata icyemezo cyo kurongorwa n'uwamuteye inda wenda nta rukundo yari amufitiye yaremeye kuryamana nawe kubera inyungu yamubonagamo Imana yasabye ko imibonano mpuzabitsina ikorwa n'abashakanye gusa yari ibizi ko gukora imibonano mbere yo kubana bigabanya icyizere umuntu yari yifitiye akazarangiza yarabigize intwaro kuko ubwe aba yumva nta muntu wamukunda musore umurikiye irinde umenye kubaha icyo Imana yavuze kandi wubahe umubiri wawe mu rwandiko rwa Paulo yandikiye Abaroma igice cya 12 umurongo wa 3 haravuga ngo ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe mwe kwifata uko mutari ahubwo mutekereze mwitonze nkuko Imana yageneye umuntu wese kwizera nubwo umuntu wese agira intege nke muri bimwe akagira n'imbaraga mu bindi ariko ntagomba gucika intege kugeza ubwo akora icyaha kugira ngo arebe uko yazamura za ntege nke afite zuko yireba aho gakeneye kumva ko ari uw'agaciro hahandi afite intege nke agasaba Imana ikamuzamura atirwaniriye komera ihangane reka gucagura isi irashira n'ibyayo ibyo byose unyuze
Tumaze kurebera hamwe kwikunda no kwigirira icyizere ariko ushobora kuba ufite inshuti y'umukobwa cyangwa y'umuhungu ubona ko ifite ikibazo cyo kutiyizera. Ese wayifasha ute? Icya mbere nuko nagusaba kugenda gahoro mu bijyanye n'urukundo rwanyu. Kuko umuntu utikunda, utiyizera n'imibanire ye ibifitemo ikibazo. Bivuze ko ubwo bucuti bwanyu buzagenda buhura n'ikibazo. Kuri wowe rwose nta kibazo ibyo muzahura nabyo mu bucuti bwanyu, yaba ibikubabaza, ibyo utishimiye, ibyo wifuza byose uzabasha kumenya uko byitwaramo bitaguhungabanyije. Ariko wa wundi muri mu bucuti we nahura n'ikibazo kubera ko nta kizere yifitemo kubyitwaramo bizamukomerera. Usange na abantu muhora mushwana buri teka, akantu kose kakabyutsa intonganya, ibitari ibibazo bikitwa ibibazo, kandi n'uburyo bwo kubishakira umuti ntibushoboke kubera ko wa muntu mukundana afite ikibazo cy'ikizere gike muri we. Iki gihe turimo rero birimo biragenda bikomera kubona abakobwa n'abahungu baturuka mu miryango myiza, kuko imiryango myiza ibashisha abana bayibamo gukurira mu mwuka w'urukundo, bityo bagakura bariyubatsemo icyizere kuko bagiye babifashwamo n'imiryango yabo. Ariko imiryango myinshi ifite ibibazo bikomeye. Imwe yaratandukanye, indi ababyeyi babaswe n'ibiyobyabwenge, indi ababyeyi nta mwanya bagifitiye abana barahuze cyane mu gushaka amafaranga, indi ihoramo amakimbirane atandukanye, indi ihoramo imirwano. Abana bava muri iyo miryango rero yose bakurana ibikomere. Ubabare bw'abo bana butuma bashakisha umuntu wabamara agahinda akongera agasubiza ubuzima bwabo ku murongo. Ariko ntabwo rwose ushobora gukiza ibyo bikomere. Niyo mpamvu ari byiza kubanza kumenya neza umuntu mugiye kwinjira mu bucuti, ukamenya ko nta bikomere bikomeye by'ubuzima arimo kugendana nabyo. Ibi rero kugira ngo ubimenye bizagusaba umwanya cyangwa igihe, ndetse ubanze ugende gahoro mu gusohora amarangamutima yawe. Hariho abantu bazi kwiyoberanya bisaba igihe ngo ubamenye neza. Niyo mpamvu iyo umuntu akubwiye ko ashaka ko muba inshuti, ugomba kubanza kubifatira umwanya, cyangwa umuntu uwo ushaka gusaba ubucuti ugomba kubanza kubifatira igihe, ukabanza kumenya uwo muntu neza kugira ngo umenye niba ubucuti mugiye gutangira ari ubucuti buzakomera, cyangwa niba ari ubucuti buzajya buhora buhura n'ibibazo. Igakuba wowe ubwawe uko ushoboye. Kugira ngo ubigereho ukeneye kwisuzuma, ukamenya aho ufite imbaraga naho wiyizeye. Ibyo wagezeho ni ibiki mu buzima bwawe bwatambutse? Ibi ni ibibazo wakwibaza bigufasha kwiga kuba wowe ubwawe. Ibibazo uti, ibyo wagezeho ni ibiki mu buzima bwawe bwatambutse? Uko ugaragara ni ibihe bintu ukunda kuri wowe abandi babona? Uko uteye, ndavuga personalite cyangwa ubumuntu bwawe, bumeze bute? Impano wifitemo ni izihe? Imyizerere yawe iri ku ruhe rwego? Nyuma yo kureba kuri ibi byose bizagufasha kwimenya neza, maze ube uwuriwe, umenye ko uri uw'agaciro imbere y'Imana. Nkuko tubibona mu rwandiko rwa Pawulo yandikiye abo muri Efesi igice cya kabiri umurongo wa cumi, ngo kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu Imana yateguye kera kugira ngo tuyigenderemo. Mu gukora runo rutonde ni intangiriro yo kwiyubakamo icyizere, ukamenya ko Imana yakuremye neza kandi ikaguha ubushobozi bwose kugira ngo ubeho unezerewe. Gukora uru rutonde rw'ibyiza ushoboye ni umusingi wo kubona ibintu mu bundi buryo bwiza, ko nawe uri umumaro kandi ko ufite ibyiza muri wowe. Ibi bizagufasha no kubaza abandi ibyo bakubonamo byiza. Hari umushakashatsi wakoze ubushakashatsi bwe ku matsinda atatu y'abakinnyi bakinaga umupira w'intoki wa basket, uko batsinda ibitego muri ka kantu banagamo umupira. Itsinda rya mbere ryakoraga imyitozo buri munsi yo kunagamo umupira aho batsindira, bamara iminsi 20 babigenza gutyo buri munsi. Itsinda rya kabiri ntiryigeze rikora imyitozo n'umunsi n'umwe. Naho itsinda rya gatatu ntiryakoze imyitozo yo gutera umupira aho batsindira, ahubwo ryahagararaga buri munsi imbere y'aho batsindira ryitegereza uko umuntu ashobora guteramo umupira, rinatekereza aho umuntu yahagarara kugira ngo atsinde. Bamara iminsi 20 babikora gutyo babitekerezaho, kandi bari hahandi bareba aho umuntu yahagarara naho yatsindira kugira ngo bibashe gukunda. Nyuma uwo mushakashatsi yasanze itsinda ryakoraga imyitozo yo kunaga umupira aho batsindira yarateye imbere ku rugero rwa 24%, naho itsinda ritagize imyitozo n'imwe rikora yasanze ntacyo ryiyongereyeho, ahubwo nibyo bari bazi bitangiye kugabanuka.
itsinda rya gatatu ryitegerezaga buri gitondo rikabitekerezaho yasanze byarateye imbere naryo ku kigero cya 23%. Avumbura ko gutekereza k'ubushobozi bwawe ukagira ibitekerezo byiza bishobora kuguha amahirwe yo kugera ku ntego yawe. Igituma kenshi dutsindwa mu buzima nuko tugira ibitekerezo biduca intege ko ntacyo dushoboye ko tutabigeraho. Ibi rero bituma ubushake n'imbaraga wagombaga gushyira mu kintu zigabanuka. Urugero rw'ibyo ushobora gutekereza bikaguca intege: kwibwira ko uri mubi nta muntu wagukunda, kwibwira ko ntacyo ushoboye, kwibwira ko udashobora kubona icyo ubwira abandi, utisinzigera ngira inshuti y'umuhungu cyangwa y'umukobwa kuko numva ntabikwiye, nta kintu kizima nshobora gukora, ababyeyi banjye bambwiye kuva kera ko ntacyo nzimarira, abo tubana bambwira ko ntacyo nshoboye, n'ibindi n'ibindi. Inkuru nziza ngufitiye nuko ushobora guhindura iyo myumvire. Igikuru nukubanza ukamenya kufite intekerezo mbi ziguca intege. Icyo usabwa rero ni ugufata ibyo bitekerezo bibi biguca mu bwonko ukabisimbuza ibitekerezo byiza bigutera imbaraga. Ibyo bikunda iyo utangiye kujya wibwira ibitandukanye n'ibyo utekereza. Ukibwira ko uri umuntu mwiza w'igikundiro, uzagira amahirwe yo kubona inshuti nziza nk'abandi, ukibwira ko ushoboye guseka, ukishima, ugasabana n'abandi, ko umunsi umwe uzagira inshuti izajya ikwitaho nawe ukayitaho. Ugomba kugerageza kwima intekerezo ahashize hijimye ugatumbira ahazaza kandi ari heza. Abahanga bavuga ko mu munsi mu ntekerezo zacu hacamo ibitekerezo biduca intege, ariko iyo tubihaye intebe tukabiha umwanya bihindura ubuzima bwacu agahinda n'amaganya. Ariko iyo byimye umwanya ukareba imbere hawe ko ari heza, bituma ugambirira gukora ibyiza bitandukanye n'ibyo intekerezo zawe zibwira. Iyo bitanze umusaruro rero biguha imbaraga zo gukomeza kujya mbere. Hari umukobwa witwaga Wilma, amateka ye ni icyitegererezo cy'ukuntu ibitekerezo byiza byagutse bigeza umuntu ahantu heza, bigatuma akabya inzozi ze bikamutera kwigirira icyizere. Uyu mukobwa yavutse mu muryango w'abana benshi. Ubuzima bwe ntibwari bwiza akiri muto, yakunze kurwaragurika ndetse aza no gufatwa n'indwara y'imbasa. Abaganga bamubwira ko atazongera kugenda neza ukundi kubera akaguru kari karanyunyutse kandi katareshya na kandi. Ariko uyu mukobwa yabwiye muganga ko adashobora kwemera kubana n'ubwo bumuga ko agomba kugenda. Abwira muganga turatse no kugenda ahubwo nzaniruka. Mu ntekerezo ze ye hacagamo iryo jambo ngo ntuzongera kugenda, yahitaga yibwira ko agomba kurenza kugenda akiruka kuko agomba kuzajya ajya mu marushanwa yo kwiruka. Ageze mu mashuri abanza yatangiye gusiganwa yiruka ariko akaba uwa nyuma. Ntiyacitse intege, arakomeza. Ubukurikiyeho asiga umuntu umwe gusa abo w'imbere y'uwa nyuma, arishima ko yasize umwe, bimuha imbaraga zo gukomeza. Mu marushanwa yakurikiyeho yaje mu bo hagati, arakomeza kugeza ubwo yaje ku mwanya wa mbere. Amaze kumenyera bimutera imbaraga yifuza kujya mu marushanwa yo ku rwego rw'isi. Yabaye umugore wa mbere mu myaka ya 1960 watwaye imidari 3 ya zahabu mu gusiganwa kuri metero 100 na metero 200. Wilma Rudolph yanditse amateka ku rwego rw'isi nk'umugore wa mbere wirukanse kandi akabona umudari wa zahabu muri urwo rwego rwo gusiganwa. Urugero rwa rero ni icyitegererezo cy'uko ibitekerezo byiza no kugira intego ukagambirira kugira imbere heza bigutera imbaraga kandi bikagerwaho. Ntabwo rero umuntu ashobora gutekereza ko umuntu warwaye imbasa ashobora kugera kuri urwo rwego, ariko kubera intumbero yari yarihaye byatumye ashyira imbaraga mu kugerageza gushyira imbaraga muri ka kaguru k'imoso yari yaranyunyutse, gatangira kugira imbaraga kugeza igihe katigeze kamubera impamvu yo kuba mu kagari cyangwa ngo yicare bamwiteho, ahubwo ko yagize ubuzima bwiza kandi bufite intego. Abahanga bavuga ko umubiri w'umuntu usaba gusubiramo ikintu iminsi 21 kugera kuri 45 kugira ngo uhindure ingeso yawe. Wicika intege, ibyo ubona bidashoboka bihindura ibyiza, ufata umwanya ubitekerezeho, wirebe, wikunde, wigirire icyizere. Ibi bizagufata umwanya, ariko niwibwira buri munsi ko uri uw'agaciro, nyuma y'igihe gito uzasubirana ibyishimo maze uryoherwe n'ubuzima. Isunge Uwiteka wakuremye agutegurira ibyiza, nubwo Satani abyivangamo ni umurwanyi ariko si umuneshi. Yesaya igice cya 40 umurongo wa 28 kugeza kwa 31 handitse ngo: mbese ntiwari wabimenya
Ese nturabyumva Imana ihoraho uwiteka umuremyi w'impera z'isi ntirambirwa ntiruha ubwenge bwawe ntiburondoreka 29 niyihe intege abarambiwe kandi utibashije imwongerera imbaraga abasore b'imigenda bazacogura baruhe n'abasore bazagwa rwose ariko abategereza uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa bazagenda be gucogora ganiro cyacu gihagarariye aha naho ubutaha bari kumwe na Gata Ruhangara dusenge uyiteka nkweretse umwana wawe uruhijwe n'ubuzima arimo nk'ibyiringiro bizima yibuke ko wamuremye ku ishusho yawe kandi ko wamuhaye impano nyinshi azishyire ku murimo wawe byambaje mu izina ryiza rya Yesu amen tekereza neza ukiri muzima Ese bireba ndaye nawe birakureba umva tega amatwi byiteho nawe birakureba twese biratureba Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 6.4